Mana turagushimiye tugiriye neza muri uyu mwanya uradusanze mu ijambo ryawe ndetse no mu ndirimbo tugiriye neza turagushima kuko tuzagera ku bihe byiza kugushidikanya kugashira tukagera mu nzu ya data tukanezerwa uyu mwanya tugiye kongeraho iri jambo turagusanga uduhumugisha abangaba bagiye kumva mu izina rya Yesu amen amen tudatinze reka twongere natwe uhiri jambo riri hano mu rwandiko Paulo yandikiye Abaefeso turasoma ibice ni bitanu bice bitanu Abaefeso umurongo n'uw'icumi na kane ibice bitanu umurongo w'icumi na kane Abaefeso niyo vensi dusoma yonyine ni ijambo rivuga ngo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira amen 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 turanezerewe Imana ishimwe amen iyo Imana itunejeje tukaririmba indirimbo tukumva turanezerewe kurya hari byinshi cyane biza bisubizwa hariho umuririmbyi umwe yaririmbye aravuga ngo hitaji zote tutajazwa tukipata moto wako iyo umuriro ubaye ukumva umuriro ukugeze mu mutima hari ibiza bisubizwa bimwe ukumva wotanga ubuhamya bw'iby'Imana igukoreye ukibuka n'ibindi wari waribagiwe ukumva usubiye gufata imigambi mishya n'ingamba nshya zo gukomeza urugendo Imana ishimwe rero tumaze kumva amagambo y'Imana yadufashije kandi tugikurikiye twese ijambo ry'Imana batubwiye umumaro uri mu maraso ya Yesu twese turabacungujwe amaraso haleluya amaraso ya Yesu kuri buri muntu wese arayishyikiraho buri muntu wese yaramuviriye ukusa kose n'ukureshya kose n'ukoremwe kose amaraso ya Yesu nawe nayawe haleluya amen muri uyu mwanya mu magambo yo gusezerana kwacu turabashimiye bene data abo twabanye muri iteraniro Imana ibaho umugisha mwebwe abaturutse hirya no hino n'abatuye hano mu Rwanda mwese uko mungana umuntu wese wahagurutse muwe akumva agize inyota akavuga ngo dusangire iteraniro aya magambo naya amen amen ntiyagira ibitekerezo bikubeshya cyangwa se ngo ubona bibwira n'undi ngo uvuge ngo niteraniro rya banyanaka cyangwa ube nk'uwo uvuga umwe naka nimba ari umuyobozi wacu nk'uyu ngo uryite ngo niryiwe ijambo ry'Imana riravuga wa munsi abigishwa bamaze kuzura umwuka wera ngo babaye ukuntu babona hari ukuntu babaye abandi ngo batabaye cyane ngo baravuga bateze mwe ko mwabaye gutyo twebwe tugire gute ngo bakaza bagira ngo nibyo abigishwaga bonyine Petro ngo aravuga ngo ni ukwihana gusa no guhindukira ngo iri sezerano turarisangiye ngo ni iryanyu n'abana banyu amen ngo n'abandi bose bazizera natwe yadushyizemo ubwo ngubwo haleluya ijambo ry'Imana rivugwa usumenya ngo ni iryawe ni wowe uhaye ubwirwa ni wowe uhaye utekererwa ni wowe uhaye ufomorerwa niba usubiza urasubiza ugeze mu wawe icyo uhitamwo gukora niba ushi kugashima niba wumva washubijwe nawe uzumenya abahaye basubizwa bari bo amen na Yesu yigeze kubivuga aravuga ngo umubyi yasohoye imbuto ngo amare arazizibukira gusa aho zagiye zigwa byagiye kugaragara zaguye ahantu heza bigaragazwa no kumera kwazo haleluya rero umutima wawe ni ikibanza neza cyakira Imana ijana ku ijana nta nawundi ukubyize nta nawundi ugukubise inkokora ijambo ry'Imana ni iryawe haleluya amen ijambo ry'Imana ni iryawe ijambo ry'Imana ni iryawe homura
Amen. Amen. Dutekereje kuko duseserana mu magambo asa naye twari ko tuvuga. Tugitangiza twavuze ijambo ryo kuvuga ubutumwa. Abo twari kumwe bararyumvishe. Haleluya. Amen. Kugeza nejo kandi twavuze ijambo ryo kubwirana za ushuhuda. Ukazuvuga ko wakiriye Yesu na Yesu tunze atari Yesu wabandi atari Yesu wasanganya biwanyu cyangwa baso cyangwa abanyoko cyangwa basogokuru Yesu wawe wenyine na ukawo mubwiro abandi ukawo hamiriza uwundi ngo njewe Yesu nabonye yangiriye neza gutya. Haleluya. Amen. Icyo uko nguko ideni ryawe riba rishize kandi biba bigenze neza. Uyu munsi rero tugiye kurangizanya iri jambo. Iri jambo tugiye kubwirana ni ijambo ry'abakristo mwese abakijijwe bakakira umwuka wera bakaba mu rusengero rw'Imana bakaba bagize iminsi mu rugendo rujya mu ijuru. Washatse ngo tubwirane ijambo ryitwa gukanguka. Haleluya. Haleluya. Niki gituma tuvuze ijambo gukanguka? Gukanguka ni ijambo tuzi, ni ijambo twakoze twese none mu gitondo mwakangutse mwese. Ndagira ngo niko. Iyo bavuga gukanguka hakanguka umuntu wari usinziriye. Ariko uko gukanguka tugiye kuvuga ni ugukanguka kuvugwa n'ijambo ry'Imana hangaha muri Bibiliya. Ijambo ryavuye kuvuga ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira. Turiko turumvana? Iri jambo riradufasha. Ndiko ndatekereza ko ridufasha. Kandi ko ndabona ko nawe rija kugukoraho. Haleluya. Amena. Bibiliya izivuga ibitotsi by'amoko atatu. Tubane kugira ngo ubashe kumva. Nimba ufite n'agakaramu uwandike. Ariko turihuta vuba mu magambo. Uwacu yahagurutse tubwirana iminota. Turavuga ngo dufite umwanya mutoya tuvuge mu magambo ahinye. Kandi iminota nyine twahanye nabonye yayubahirije. Haleluya. Amen. Ariko ndiko ndibwira ngo hari njyewe ndatwara mike ya kuyo yatwaye. Turavuze ngo Bibiliya ivuga ibitotsi yemera ibitotsi by'amoko atatu. Kandi izibihamye kabivuga mu ijambo. Amen. Kandi natwe nibyo tunazi nibyo bitugiye kuvuga. Hari ibitotsi dusanganywe, ibitotsi kawaida, ibitotsi bitangwa n'Imana. Ibi bitotsi twese tuzadusinzira mu kandi kanya turajya kubisinzira. Ni ibitotsi twemera, ni ibitotsi tudacira urubanza, ni ibitotsi byiza tuzadusinzira. Kandi tuza twitegura umuntu aza yubaka inzu ukamuvuga ngo ndayikiranura gutya ishambo rimwe niyo kuryama ukayubaha pe aho suko ukayigurira ibyangombwa byayo biyikwiriye ukagura matera ubu ngubu hagezeho zimwe noneho iri mu kuhambira kureshya ni gitanda yonyine uko nuko itegura ibitotsi suko singuriye ijana ndaguriye amajana abiri cyangwa saze nimba ari amajana atatu ibe nini cyane bakazabura nuko bayitwara uko ndi muntu uva ko ari ibintu byubahitse. Ibyo bitotsi biremerwa n'Imana irabyemera n'ibyo bya bindi uriya mugabo yasinzira uriya mukura mbere wacu ngo arasinzira Imana iraruhirazira baga iraruhikuramo umugore ngo aje kwitera hejuru yasinzira yari umwe asanga babaye babiri. Amen. Amen. Bitotsi byiza basi bitotsi byamuguye neza asanga yashize irungu. Haleluya. Chonezi umwe none uwundi nindi umuvandimwe wiwe bakazavuga ati uyu nakaramukara mu mara yanje ni gufuka ryo mu magufwa yanje eh mate uwo sinziri yo sebe ni pe. Amen. Amen. Ibyo ni bitotsi byiza. Haleluya. Haleluya. Na Dawudi yarabivuze abivuga ko ari bitotsi bize bivangamwo n'ibyishimo uzubisinzira ukaruhuka. Aravuga ngo ushize ibyishimo mu mutima wanje ngo birite byo kuburumbuke bw'amasaka na vino ngo zoryama nsinzire niziguye ngo kuko ari wowe umpaye kuba mahoro. Tuva ko ari gusinzira nyine nyagusinzira. Hari ahandi bivuga mu gitabo cy'imigani kizavuga ngo abantu ngo baza baruhira ubusa cyane ngo bakiruka bakarya ibyo baruhiye umwanya muremure ngo ari kuwiteka ngo azaho wakunda ibitotsi. Amagambo asobanura aho ngaho akavuga ngo azaha ngo wakunda ibingana bityo ngo wagisinziriye. Amen.
Amen. Ibitotsi ntiwumva ko ari ikintu. Iyo umuntu yabibuze uza wa mushenge ngokora ndetse banwe mu kujya kubitara ngo singi sinzira. Abahaye baratamuka mu myaka abo ati nje ndi bwuhungu twani mugoroba namara nkariteka. Ugakunda kugatora za telefone zagowe abafungura amaradio bakayafungura utari kongwe kunguka abandi bobaza basinzira bate. Ukaza wifuza ngo twa ngo sinzire buke mu gitondo. Ugacya waruhutse kabisa. Amen. Amen. Ibyo byo turabitambutse. Ibyo ni bitotsi byiza. Akaba nibindi bitotsi nabyo bya kabiri. Nubwo abantu bazabisinzira bikaba nk'ibakanga ariko nabyo biremerwa n'Imana. Ni bitotsi nabyo bibiri zivuga ngo no gusinzira kavuga ngo umuntu yasinziriye. Ni bitotsi ibitwa tuvuga ngo umuntu yapfuye. Ibitotsi by'urupfu. Ariko yamara kugira ngo aracikanye. Abantu bose bagatora ama telefone. Mugahamagara n'umutunyanaka nibahagurukega barebe gahanga nibazane isanduka ryibeyi nibazane namashuka nibazane namahuzu namwe mwese nimutabare abanyanaka nibaze abakure nibaze za Amerika zigahamagarwa nizihe zindi ngo umuntu arasinziriye suko birya ni bitotsi nabyimana yemera turi kumwe akaba ni bitotsi bya gatatu nibyo twashatse nibyo biriya bibiliya yavuze Musinziriye we kanguka uzuke Kristo abone kwa kumurikira. Amen. Amen. Ibyo ni bitotsi bibi. Ni bitotsi bya Satani. Ni bitotsi mu magambo amwe tuzatubyita ngo nubonebwe. Ni bitotsi byo kwibagirwa Imana. Ni bitotsi byo gusinza. Byigeze gufata abamu Kristo mu rugendo. Ngo birabazabiza bageze mu gihugu kiroga ngo akazayinginga waba ati dusinzire turashize ati kandi bitotsi bizabiteza bakoze undati twosinzira nti twokanga kukundi Imana itabarihe ni bitotsi uwo sinzira utabikanga uko kazarimbuka byigeze gufata bine nawe turi kumwe barasinzira basinzira ubuticura Imana iraruhigambirira ko barimborera ituma yona yona aja kuvugira ijambo atusinziriye kanguka Kristo abone kwa kumurikira haleluya amen ngo barasinziye bararuka tubuze ko usinzira ukaruhuka yoberwa iyo ukayoberwa ibyo urimwo kandi bitotsi biza bitegeka umuntu tugarutse kuri ibi bitotsi bindi bikagutegeka kukaka tuzi ntawuze ufata position ngo ndasinzira meze ntya cyangwa ndasinzira mpaye ndimba uzuja gusinzira ugasinzira kabwo biza bikakwasamura bakasanga umuntu yasamye byagukoresha ibintu bimwe byo kugona bamwe ukababuza ibitotsi he ngo ngo kwayugira ni kubi uko ngo ni gute ugasinzira ukasam ugafunyuka gira uta bamwe bazaruha bakaza batibuka no kugitanda kobera gusinzira we na baryama nabi siko ibitotsi nabyo byo kwibagirwa Imana birasa ni bimara ubwenge nabyo biraza bikiterera mu bwenge umuntu akabisinda akabisinzira akadandabirana akayoberwa iyara akayoberwa ibyo ari mu akayoberwa uko ateye Imana itobarire amen Imana ngo yaravuga kubene nawe yaravuga ngo ntibazi gutandukanye n'iyo nimoso tekereza umuntu muzima wakuza akabaho ngo yabwiye yo natese yo nakora babarangune nawe sinabarimbuye ubwo ko bungana utari buzi gutandukanye n'iyo nimoso ukuba wokwaza indyo nimoso uwo byibagirwa ubanza ukava ngo rekurebe nuko amugira cyake rukabura ukarayibutse ariko ngwine nawe ibari bageza aho hantu ngo batakizi gutandukanye indyo nimo nuko uvuga ngo ntibari bazi bibi ni byiza byose ko ari gucucumira hamwe Imana itabarire ariko ijwi ry'Imana rikavuga ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone kwa kumurikira haleluya amen Iyo abantu babyutse bari mu bujuke biravuga ngo baba bakangutse. Bamukangutse. Muba muri maso. Kandi nicyo gihe abantu bazaba banezeza Imana. Haleluya. Turi kumwe. Ariko Satani nayo umuri migira. Ibi bitotsi izigenda ibigenza nka kujya bazaba bagenza ibyashara. Ibonye aho babyutse iyo aho ibonye aho bakangutse ibonye aho bahaye basenga na Isaya mivi inyuma nayo ni hizayirirwa ikazireba ko bakubita urugo he kurundi watangira buke buke biza bitangira bite
satani ukuvuga ngo yagaza umuntu ruhe wumve ugiye ngo muzamusenga iminsi mukagenda iyo duhaye tubaza abantu bawo zawamusha iyo baje tuse mwanebwe byabaye gute abagabo bamwe mu gitabo cy'umugenzi barabibazanyije utse umuntu azasinzira yabaye ni hehe bizabitangira ese ubunebwe buza ryari turi kumwe ubunebwe ni bubi cyane buzaburiza abakozi bukariza abapasiteri bukariza abagore bukariza abagabo abantu bakababara burasanye n'ibitotsi bibi turi kumwe muri icyo gitabo ngo baje kuvuga aravuga ngo uja gutangira gusinzira kuvuga ngo utangira guhunyiza ibyo bitotsi ngo agira intambwe zigera nko ku icyenda ariko tutavuga zose ijambo rya mbere ngo azabanza akareka buhoro gukora ibyo yagaza akora yiherereye wiherera kugashira ko wazusengwa wiherereye ukumva noneho wazusigara uja gusenga ukumva ufite ubuzayifu ntubwo gisoma ijambo ry'Imana kuko iyo uri mu bubyuke uza wamushishikara wazubona bibiliya soma ukayitindaho washa gusenguka ntumenye umwanya wamaze bamwe bagaza basenga inka zikiriranwa zikaba zokwiriranwa Imana tubabarire ukumva noneho ibyo ngo bitangiye utangiye nimba bagaza usenga wiherere ukabona bitangiye gushira uzavuga ati nahunyije uko uko nahunyije nagiye icyo ni kimwe intambwe ya kabiri turi kumwe rimwe waretse gukora ibyo wagaza ukora wiherereye intambwe ya kabiri ukuntu urukundo rw'iby'Imana wagiraga n'umwete wagiraga ngo bigatangira gupunguka baza basigara bavuga ngo muje mu materaniro ugatangira gushaka impamvu basigara bavuga ngo bajyaho basenga naho bakora imirimo y'Imana ukumva byatibutse ntibikiremereye nka kwakundi ukumva urukundo rwabyo rwa ntigikomeye rurya rukundo wagiraga rw'abantu b'Imana rw'imirimo y'Imana rw'amateraniro y'Imana ibyo muzabibwira abakristu banyu kandi namwe mbyenda muzamubibabwira amen ukumva nabyo byatibutse nimba yakundaga kuza muri repetition ari umukorari wari ukunze cyane agasibishwa n'impamvu ngufi cyane ateze mwebwe ntimwabonye ko imvura yaguye yaguye iwanyu yonye iwa mu nzu yanyu yonyine nahizize abandi baciye ukabona impamvu zimwe n'izindi zigenda zigutogoza kubyo wahora gukora ukusigaye ubusinziriye Imana itubabarire amen ibitotsi kandi bigasura bigatera indi ntambwe turi kumwe ugatangira gushanja ibyicaro abo mwahoraga mu bana mu byiza ukazutangira kubihunza waza wumva abandi bene abanga bafite utuganiro twikiza ifu bagakunda bakababira ba ukijibana abandi bira utarufite bitotsi kera biba byagufasha Imana rimwe na rimwe usanga bahaye bagenda biyama abana bamwe usigaye ugendana n'abana akamuzamuganira iki muzamuvugana iki biriya byicaro uri mu kwicaramwo ni ibinyabake habe n'abagabo biza bibafata Imana tubabarire baza baza kuganira ibiga ukumva noneho ibyo barimwo ibyo umwuka si ibyo bagahaye bavuga umubiri ukinjira bibiliya yavuze ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira gukunda iby'Imana ngo kugatangira gushira gukunda iby'isi kukagwira icyo gihe ugeze aho ngaho satani nuko amivuga ati noneho muhaguruke mwebwe abadayimoni bariyi n'abariyi nimba dushaka tumuheke tumukungutirize nuko igasiga yishinga imbere yawe ntuyibone iti ngongo ibonye ko ugiye gusinzira yabonye wahunyije ntugihaye usenga ntugihaye usoma ntugihaye ubana n'abantu b'Imana ntugifite inyota n'umute ibyo ngibyo byakurangiranye nuko zati ngongo gira ngo uheke uguheke kujyana hehe irakujyana Imana itubabarire nuko uzana kandi kamwe ikaguhenda henda waje kwitera hejuru ukamukiza kikubwira neza kugeze mu bitotsi rwagati wose garutekeza abo mwakoranye iby'Imana nabo mwasenganye nabo mwaririmbanye nabo mwagaza mu bana mukihana mukirega ukumva noneho usigaye mera nkaho ubanze bibabandi ubwo gabariya none ngo baza wumva nko muri bo uwakiraniwe nawe wabaye nko sitara mukishima utayaye ubunebwe burahari bavuze ko nabanyanaka nabo bananiwe kaza wumva ko urashaka ngo kubyishimira uko ngo kubure mu bitotsi Imana tubabarire amen ariko bibiliya yavuze ngo usinziriye we haleluya amen ubwire wanyu basigaye ko ariko twavuze
ariko ni bibiliya yabivuze kanguka uzuke kristo abone kwa kumurikira uko twavuze ngo satani ziguheka igihaye kuwembereza nka kwa kundi bazabembereza umwana ngo ari cyasinzira ariko izija kukugeza nga ibiga ni kuzima ishita tunye bivuga ngo usinziriye ne igitandi zigutegurira nukurimbuka ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo kanguka uzuke kristo abone kwa kumurikira usaho warugeze usinimba ruha ihunyiza usinimba ugikunze bya bindi wakundaga mbere cyangwa se nimba byaragiye bipunguka Yohana hari torero rimwe yandikiye aravuga tusigaranye iki niki kwizera uragufite ndetse no kwirinda ni mukuru no gufite ariko ari kimwe kera wataye wataye urukundo rwawe rwa mbere Imana itubarire warahunyije none ihana ukora imirimo nk'i ya mbere amen nico nico Imana ikunda haleluya iyo tuvuze ngo twihane kandi natwe tukemera kwihana tukemera intege nke zacu tukemera ko turi abanyantege nke tukemera ko twanahunyije tukemera ko twanasinziriye tuba duhaye Imana ikibanza n'uburyo ikabona uko itumurikira haleluya twemeye ko twaba abanyantege nke tugiye gusenga Imana amen amen turabyemeye cyane twemeye intege nke zacu cyane uko twabyemeye twoshyira amaboko hejuru tugasenga twora reka nk'umupasiteri umwe akadusenga kandi buri muntu wese bavuze ngo isezerano ni ryacu twese amen amen urabyuka kandi birakumerera neza turabwira umupasiteri umwe w'umusaza hano Simiyoni nahaguruke adusengere ngo Imana idukize ibitotsi haleluya amen tubashe gukanguka tuzuke Kristo nzimiza atumurikire ngaho dusenga Imana Imana iduhe umugisha amen amen Mana turagushimiye muri kano kanya twumvise ubuhanuzi bukomeye kuri twebwe dukangure tube maso kuko ijambo ryawe ryavuga ngo mube maso ntimuhunikire ntimusinzire urakoze kuko isi ijambo ryawe bigeze ku buri muntu wese umugabo uri hano umukuru uri hano umukecuru uri hano umusore uri hano umuhungu umukobwa umwami utwaye ibi utwaye ikirere utwaye hagufi utwaye kure uduheze gukanguka tube maso tuyobora imirimo yawe turi maso abayobozi abapastori abakuru n'abatoya abanini n'abarebare udufashe muri iyi myaka dutubirije iri imbere iyo ayitwereka gusatira ijuru